bose ibyo byose yakoze akemara guhura n'ubumuga baramwirengagije akaboko kabacurangiye bakarya bakajya mu ma festival bakagenda bagaperforminga hirya no hino mu stade ugasanga ari umuhanzi uri kugenda muri Lexus ugasanga ari umuhanzi nka Bruce Melody uri kugenda muri iyi Barabbas yababikesha bya bihangano June yagiye abakoreje ibaza ari muri Chebese ziri ahudu bazita Chebese ako gakundi kabirasi badashobora kumenya mugenzi wabo ngo bavuge ati uyu muntu byibuze yakoze kino kintu umuntu ashyize itafari kuri muzika nyarwanda baramwirengagije mane ntabwo umuntu agombye kuba muri buri buzima ejo ngo mwirirwe mwirata muri kugendera mu mabenzi muvuga ngo ngo mwaragafashe ngo industry iri kuzamuka mwibagirwa bashyize itafari ako nta rufa rwirangira we nk'indirimbo junior military system yagukoreye nawe koko wice uri muri Canada uri aho ngaho uri kwikatisa katisa uri kugenda wizengurutse man utanavura telefone mu rwego n'abohereza ni 5000 arufa rwirangira we junior military system yagukoreye indirimbo zigera mu ndirimbo 10-15 ukaba wiciye muri etage yawe yo hejuru uragaramye uri muri piscine uri kumwe n'indaya na miliyoni ziri kurya amafaranga yawe wa muntu ugukoreye ibyo bintu nta kintu iri kumufasha mwaretse iyo mitima mibi mukiga umutima mwiza wo gufashanya yo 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 you already know man as you say as you know this is what's recording kuziburachiki tuba twamaze kwagera maze iminsi mudukumbuye twari turi muri research tumaze iminsi turi muri research turi guhiga amakuru agiye atandukanye urukuntu tugera gutya tugafata na rutema ikirere kubera ko twebwe twafashe rutema ikirere tukajya imihanda tuba dutandukanye na ba bantu ujya ubona na za kanaju hari umuntu ujya nko mu ndege ugahita ubona ya positinze aribwo agiye mu ndege nk'uriya muntu ubugira ngo ubwa mbere wagiyemo cyangwa abandi tukababona n'ibikapu ngo bahagaze ngo ku kibuga cy'indege bafite abantu bari kugenda no ibintu twe tubikubitira mu bwiru tuvuye ahantu ariko wumve ngaho tuvuye hose twaraje tugera mu mujyi wa Kigali turazenguruka tugenda duhiga amakuru dufite amakuru menshi cyane kandi noneho agiye afite gihamya kigiye gitandukanye ndakubwiye ngo wowe ukunda ziburanjwi ndakubwiye ngo komeza ukore subscribe ujye uhora witeguye kuba ugiye kugira update nshyashya ziri mu mujyi wa Kigali kandi zimeze neza cyane kamaru raho neza shangiyeho ndaho urumva nako ndi hano ariko mba ngubisure mani njye ufite agahinda ndashaka kumwe dukora ikiganiro turi shayi oya nanjye ariko wabibonye ko nanjye muntu wese nanjye iki kiganiro ndashaka ko tugikora tuba abaye turi serie ndashaka ko dukora ikiganiro nta bintu noneho bya brag ndashaka ko dukora ikiganiro twese dukoze akenshi na kenshi turi abantu turi kubereka turi muri brag ari njye bagira ngo nabo tuba turi gutekereza yuko twebwe tudafite ibyo twanavuga uyu munsi nta brag uyu munsi nta gusetsa iki kiganiro cy'uyu munsi ni ikiganiro cy'akababaro muntu ukurikiye Big Town TV uyu munsi turazibura nshwi ariko ifite ahantu ihuriye na showbiz nyarwanda ariko showbiz nyarwanda bivuge ngo imitima mibi iri mu bahanzi nyarwanda imitima mibi iri mu baproducer imitima mibi iri mu bapromoter imitima mibi iri mu bakinnyi imitima mibi iri mu DJ imitima mibi iri mu DJ ndetse n'abamanager ndetse n'aba CEO bibyo bintu ntabwo biba byumvikana mani kwifata mukirengagiza ibintu mugafata ibintu nk'aho ibintu mutabireba nk'aho ibintu byose baba biri kubera muri game byose bitaba biri kandi ariyo industry tuba turimo twe twagakwiriye ubundi gusengera ku mugozi umwe tukagira ikintu twubaka muri game tukazamurana tukagira ibintu dukora bishobora kuba byahindurira abanyarwanda imbaga nyamwinshi nyarwanda zikaba zasobanukirwa na bimwe mu byifuzo byacu cyangwa se bakabona n'urwo rukundo dufitanye ngo turahangwa ngo turi mu isi yo gutera imbere buriya uzi ko buri wese agiye kuzaba nyamwigenderaho akajya atera imbere ku giti cyiwe yamara kubona hari icyo agezeho akahita yirengagiza wa wundi wamusapotinze biriya bintu babyita kunnya ku marembo yabaribuka ahubwo ni n'aya ndayibagiwe sha sky two reka dutangire uyu munsi gahunda ihari ni iyi ngiyi tugiye kuvuga ku muntu wabaye icyamamare muri muzika nyarwanda umuntu wakoze alubumu ya Urban Boyz yakoze alubumu ya Dream Boyz yakoze alubumu ya Just Family yakoze alubumu ya Oda Paccy yakoze alubumu ya Tom Cruise yakoze alubumu ya Riderman yakoze alubumu ya Jay Polly yakoze alubumu ya Tuff Gang yakoze alubumu z'abana yakoze indirimbo z'abana Sony Sirius yakoze amateka yakoze
kutavuga za the brothers, the brothers kutavuga ama G the Braka yazamuye abahanzi benshi yazamuye bagisa kinganzo yazamuye bagisa Bruce Melody yazamuye baba we Backing James, Backing James, yakoze ibintu byinshi. Mane yakoze amateka, yakoze ibintu byinshi. Appreciate my brother, respect kabisa. Ariko ikintu kibabaje mbere yuko tuvuga izina rye. Mu bintu byose yakoze nk'umuntu washyize itafari kuri muzika nyarwanda. Iyo tureba uyu munsi yirirwa yinjiramo abantu bashyashya, ikabikirimo n'aba legend batangiranye n'uwo muntu ndetse bamwe bamaze kuba abantu bakomeye bafite n'ibikorwa byinshi bamaze kugeraho. Bose ibyo byose yakoze akemara guhura n'ubumuga baramwirengagije akaboko kabacurangiye bakarya bakajya mu ma festival bakagenda bagaperforminga hirya no hino mu ma stade bagakorera amafaranga bakambuka imipaka bakajya Burayi bakazenguruka East Africa kamaze gucika kubera uburwayi nta numwe wigeze umwibuka uwo ninde Junior Military System abantu bazi jingo yiwe akantu karimo akantu kagatoro mu kaya Junior Military System mwese murabizi abantu bibuka indirimbo ya Jay Polly bita ya yindi ngo day day for day ntabwo twari nimba indirimbo Junior yakoze ngo tuzaze kwakundi akubisema avuga ngo Junior iki kintu ni wakiririmbara aba bantu ntabwo basinzira niko karakata Junior Nibasinzira uwabaririmbira mani Junior abadukubise boro bite de fois de mani abantu mudukubitire gakakanye muze kujya muri comment buri wese yandika uko ashoboye wakurikiranye muzika nyarwanda ukaba utazi Junior ujye muri comment wandikamo ukaba utarimwumvise waba uzumvise kiri muri comment bivuge akuzi kujya ako mani hari ibintu biba bibabaje ugasanga ngo ugiye gushimira umuntu ari uko yapfuye ngo ugiye kuvuga ibyiza byiwe ari uko yapfuye dusigaye twiyoberanya kuri social media ukabona nk'umutipe nka yago urumva afashe abantu buri munsi ari kubahesha amafaranga akibagirwa ko nawe ari kuba umuhanzi nafate na Junior mukorera ubuvugizi nk'umuntu warwaye akarwarira muri industry nyarwanda agacika akaboko uyu munsi aba muri ghetto urumva nta muntu n'umwe uramusura nta n'umuntu ndabona bavuga uretse Rukumani wenyine wamusuye Rakinzeyimana ejo yaramusuye sinzi nimba n'ikiganiro wakibonye Rukumani yaramusuye aramwisurira mu gihe abandi babe bari kuvuga ngo bamusengere ariko kuki abandi bo bakorera debugging bagakora marabbing usanga ku muntu ubusengere umushora bataga eh usengere umuntu ashonje yahaga usengere umuntu arwaye ugira ngo yakira ntaje zagira umuntu kubeshya ari byo ngiye by'impinja ntago zajya zapfa urumva uri kubyumva usengere umuntu nkandi se ubundi wowe Imana yaremye umuntu wowe umusengera nkandi kugira ngo abeho neza wowe umuntu abeshwaho n'ibyo yariye akabeshwaho n'ukuntu abayeho aho yaryamye life ye ukuntu irimo iraraninga ntabyo kuvuga ngo umusengere umuntu urasengera umuntu ushobora kumusengera mu rwego rwo kuba wamusengera ukabwira Imana ukabwira ati ubwira Imana iki se ubwira Imana iki urukibutsa Imana uwo muntu ubona ko Imana itari kumureba oya ariko Imana ikorera mu bantu kandi n'Imana igukoreramo rero genda ufate ibyo kurya ushyire uwo muntu umuhereze naho kumusengera rero iyo nyine nubyo ubwo mana abantu baracuramye abantu benshi mwaracuramye mwe ruteye ubwoba njye ntuzasengere ntuzasengere n'umunsi n'umwe usengera ntabwo uriya njyewe uzasengere bene nyoko cyangwa usengere bene siko urumva ubwo bujiji bwanyu n'uburyarya bwanyu urumva mwebwe abantu bakurikiye Big Town TV ntabwo ujya kuvuga ngo umuntu yaburaye ngo uzamusengera umuntu ararwaye ari mu bitaro ntabwo umusuye ngo uzamusengera zamusengera gute tutamushyiriye n'amata yo kunywa weya niba mukoreye niye debugging cyangwa bicere bavuga ati uyu muntu tugiye kumukora vandalizing imeze gutya dufata uyu muntu tube twagira ikintu tumukorere Junior Military System ni umuntu wakoreye indirimbo abahanzi ubakakanye ugasanga hari umuhanzi uri kuba muri etage ugasanga hari umuhanzi uri kugenda muri Lexus ugasanga hari umuhanzi nka Bruce Melody uri kugenda muri iyi Barabas ugasanga n'abahanzi benshi bafite iterambere bagiye bageraho kuri aka kanya babikesha bya bihangano Junior yagiye abakorera urebe ba Oda Pass si umugore wa Lick Lick ntabwo ari abantu baziranye Lick Lick si inshuti si umuproducer mugenzi umwe na nuze na Junior Military System ntabwo ari abantu bagakwiriye kumukorera vandalizing bakavuga ati uyu muvandimwe wenda kugira apfe ari muri iyi ghetto nabibonye ahantu ataha nahabonye kamaro ibi bintu nza kubivuga njye nakurikiranye ikiganiro kwa Henry Rukumani aho hantu nanjye naperereje ngomba kuzahagera cyaze Junior arababaje bro nawe aba muri Chebesi
ibazari muri cebese ziri ahudu bazita cebese junior military system yagakwiye kuba yaba bato mu close yaba n'abandi bakurinda bagiye bamufasha bagakuri kumubana mukodeshereza n'inzu nziza akavuga ati junior military system nubwo urwaye reka tugushakire inzu nziza ari kibagabaga oya reka tugukubana bazize neza yo mu Rwanda mufate bagira ikintu bamuremere twatureretse byo tuvugisha ukuri umuyoboke se umubosi se afite amafaranga menshi bakirimasi bafite amafaranga menshi bamupfarishari superero bamupenzi aba barishari boze bari muri superevo nago bakoresheje juri aba bafilipa abatewe ibuke boss Patrick ubundi boss Patrick nyiri top Faisal niwe muntu wabanje ni top side ni top side nago yabanje gukora juri military system yatangiriye hehe wibuke muri Amir Limited wibuke mu bisumize wibuke na Mutesa Mutesa ubundi nka boss Mutesa yagakwiriye kuba ariwe muntu ugira uruhare rurerure mu gufata junior military system akaba yagira ubuzima muhindurira mu rwego rw'uko yaramufashije junior military system ubwo yinjiraga muri studio azanye n'uwitwa Traxlayer nibwo studio nka Touch Record yatangiye kumenyekana aribwo basinyishagamo abahanzi bagera muri batatu hari harimo uwitwa Gisa Cinganzu Jay Polly ndetse na New York na Green P Jay Polly niwe wariwe kibamba niwe wari urimo nyine ariwe king niwe wari umwami yariwe kabaka urumva junior ari kumukubitira iminanda bo bose naba boss bazi ubuzima babanyemo na junior military system ufate oda pass wakoranye nawe igihe kirekire bakora abo beje bwo barakora ufate rishari superevo abo bose amafaranga abo bose bagiye bakora abo bose bareke nabantu bagiye nyine buretse nabo wibuka za wenda ba manager ba studio barahombye ariko abahanzi junior bicaranye nawe agacuranga piano yari umuhanga cyane junior yarazi gucuranga piano neza yarazi gukora icyo master icyo bita mastering junior man yari umuntu wa danger boy yazituraga umuzigo kavuga ati uyu mutipe kabisa indirimbo yasohokaga kwa junior bano ba Phil Peter bara abanyamakuru ku isango no ku yandi master station atandukanye babaga bari kuri studio baje gufata indirimbo zande za sotse kwa junior wabibajije Kalisa John bimaze ba Kalisa John ba Patrice wena na rwego rurejuru bari tujye kuri ba Philippe tujye kuri ba DJ Maruno bazu muziki nyarwanda bawutangiye kera na ba toxic ako umva ako gakundi kabirasi badashobora kumenya mugenzi wabo ngo bavuge ati uyu muntu byibuze yakoze kino kintu urumva yatangiye music ngo baramwirengagije umuntu ashize itafari kuri muzika nyarwanda tujye kuri Clement Kina music junior mwakoze mu gihe kimwe kandi mwese mwari aba producer musa nkaho muhanganye ariko nubwo mwari muhanganye buri muntu wese yacuruzagaye mu byukuri erega nawe byakubaho my friend ntago mbikwifurije wewe wese ukurikiye TV byakubaho ejo ushobora kugwa hasi cyangwa nk'uko ejo ushobora kuzamuka ariko ntago nawe byifurije nese nitudatabarana ngo dufashanye muri industry yacu tuzagira iyihagarire ariko buretse ko benda turi kuvuga junior yagiti aba basirayi queen bose aba junior yagiti buretse junior military system buretse kariwe turi kuvuga gusa tuvuge ubu fiyaresi dutangira kubona Slay Queen dutangira kubona ikitwa ba Slay uziko mbona ifoto bwa mbere y'umukobwa wambaye ubusa mu Rwanda ari Fearless bashadibu ubundi Fearless niwe mu game changer oya bashadibu Fearless ibwo postinga amafoto ubu nagarembye Fearless naga ari mu bitaro ababwira ameze nawe ababwira ngo muri kunyigana amafoto abibwira n'abandi bakobwa nabo da pass yagiye abacyurira igihe kinini ababwira ati muri kwigana kwifotoza nkanjye ariko uyu munsi nta n'umuntu umwibuka wenda tumureke ngo ngo dukomeze kuri junior tugeze kuri nuze tugeze kuri wari kuri Crema narindi kuri Crema Crema ufite ubushobozi bwo gufata junior ugakorera imana ugafata n'abandi bantu bo muri industry twese ukizeho 20 ukizeho 10,000 tukanyana tugafata junior tukamwereka urukundo nk'umuntu ufite ikintu yakoze ugafatanya na muyoboke akiriho kwanza mvuga toye akiriho ibyo kuvuga ngo muzajya gukora kumukora vandalizing yamaze gupfa oya naje nta kintu bimaze mu bimukorera akiriho niyo yanatambuka wenda niyo yanatambuka abantu ariko azavuga ati urukundo nabonye rw'abantu kwanza mvuga abantu mugira Sky 2 bazi junior neza Philip Peter uzi junior DJ Maruno uzi junior Toxic uzi junior muyoboke uzi junior Clement Kina Music uzi junior Mico the Best uzi junior Bruce Melody uzi junior Yago for real uzi junior urumva ngende bikukubwa abantu barene muri ndabisi muri ndahari uzi junior Mike Karangwa uzi junior Ishaje Sandari uzi junior Ari Sudi uzi junior urumva mwese ni kuba abo bantu ni bo bantu batrendingaga mu gihe junior yakoraga ibintu birenze
sinavuga ibyo yakoreye Safi cyangwa Dream Boys Platin wowe urabizi sinavuga ibyo yakoreye Tom Cruise urumva man nago umuntu agombye kuba muri buri buzima ejo ngo mwirirwe mwirata muri kugendera mu mabenzi muvuga ngo ngo mwaragafashe ngo industry rikuzamuka iri kuzamuka mwibagirwa bashyize itafari ahubwo nta nuko tuzigera tugira industry ifite inkingi mu gihe twibagiwe galeri mu gihe twibagiwe aba legends banyabo bazamuye music nyarwanda urumva abantu bafite ikintu bakoze muri muzika nyarwanda mu gihe tutabiruka nta abatazi yo bava nta nuko bamenye iyo bajya for real ndabagwiskuri man ni muhumuke man mukureho mukureho ihema mufashanye wowe uri umuntu iyo umuntu ari muzima uyu munsi abona amaze kurya amaze gutereka inyama urumva amaze guterekamo ibintu byose ashatse amaze kurya baga cyangwa se amaze kurya pizza yicaye mu modoka nziza akagenda agahita parika imbere muri club nziza aba yumva yuko neje araho ngaho neje ari uko bizagenda umva nkubwire bro it's now tomorrow never come kandi baravuga ngo what goes around comes around uyu munsi ushobora kuba wishimye ariko aje mu gitondo kaburi kurira I'm telling you nawe nteze iminsi ndashaka kubwiza ukuri ntuzumve ko niba uyu munsi uri amena ejo ariko bizabimeze fata mugenzi wawe oya ushobora kubura amena ukanabaharuruye cyangwa ugahinduka kimena amagi ariko abantu turabibutse ko turi muri green corner anyway aha turi muri green corner turi muri green corner ni muri rooftop hejuru ni wahantu ushobora kuba wasanga akantu ko kunywa kameze neza cyane n'icyo kurya kimeze neza cyane ariko tunababwira ngo nubwo mushaka gushyira mu bifu byanyu munamenye ko ibyo bifu byanyu kugira ngo bigende bibyimbe umenye ko hari ababibafashije kamara ibi bintu birababaje mani ugasanga hari abantu rega n'umufana tuba tumubwira ntabwo tuvuga abo ngabo gusa nawe niba oya hari n'umufana n'umufana uwo warakunze ibikorwa bya uwo warakunze nk'ubu dufashe nka fan club ya nyakwigendera Jay Polly sibyo bakavuga ati Jay Polly fan club ya Jay Polly nyakwigendera junior multi system yakoreye umusaza album imeze gutya akora ibihangano bimeze gutya Jabi, turi kubyenjoyinga hari uwari creatinze uri mu bibazo ese uwo muntu ni icyo kintu twakora twafata twebwe tugahuza imbaraga zacu twebwe tuyu muntu reka dushyireho imbaraga zacu umuntu tube twamufasha tumukure turebe ikindi kintu twamufasha uyu munsi uri kuryoherwa n'imiziki ya element nibyo koko ari on top ariko ntiyibagirwe ko element yari afite Lord Modowe ayo junior multi system warya we ni minizi ya junior none nikuyibagirwa ariko mu makarabu muracyaye kina still muracyaye kina no wararya ni minizi ya junior multi system na ukaburu umufana nyarwanda no kuvanga umuntu uri gukondana nawe urimo agwagombye kumwirengagiza ese ubu ni kuki muri comment mwa mugaragaza ko muri abahanga abafana mukurikirana na industry yo mu Rwanda ariko ubuhanga bwanyu bukabureba hafi nago giye twumva byibura mwatubwiye nk'umuntu w'umuri legend umwe kumusanga mufite mu comment ufite dread mbi ufite iki nta urajya no muri comment wenda navuga ngo muri comment uvuga ati basi uza kwiyongoza wowe nimba uri umukunzi w'umuziki nyarwanda wenda warakunze showbiz nyarwanda uze no kwiyongoza basi ugende muri album zose zabayeho ariko ndibuka indirimbo junior multi system yigeze gukora irimo ba King James irimo ba Oda Paccy irimo ako nta rufa rwirangira we nk'indirimbo junior multi system yagukoreye nawe koko iyo wicaye uri muri Canada uri aho ngaho uri kwigatisa kapisa uri kugenda wizengurukije utanavuga telefone umuntu mbe ntanamuhereza n'ibihumbi bitanu arufa rwirangira mureke umutari Gabriel yamukoreye indirimbo none tuve kuri abo uwitwa Ezra Kwizera izira kwizera mukuru wa bara batipe yo muri TV bati bibi baba benzo yatangiye muri na road ni unyiri na road ehe urakoze yatangiye muri na road amaze imyaka 27 muri Canada uri kubyumva izira kwizera umuntu wazamuye na road ninde ni junior military system kabisa kuko niwe wanafashe bara bapeti ba pacento arabarimo akuzi ko na batino junior yabakoreraga ya mizigo yabo ya kera yakoraga bita ngo yamaye inka ako man ibi bintu birababaje kamaro ariko ushobora gusanga biri n'abirimo n'ubwirasi ndetse n'ubwiyemeza no kuba benda barabaye ingati baragaze barabaye amapapa y'abandi barabaye amaronji ubona nta kintu banavugana nawe ari jye mani reka umva nkubwire kamaro hari wamuzi Jay Polly yigeze kuririmba
aravuga ngo akenshi ubuzima uyu buzima bukwanza kenshi buguteza inzara inshuti zirakwanga ukabaho wigunze ukabaho mwaho imana yakwibagiwe kandi za nshuti zawe mwabaga muri kumwe mu buzima bwiza murya musangira akabisi n'agahiye urabyibuka ko hari abahanzi benshi bajyaga baza muri studio bataragafata Junior bitewe nuko yabakunze akunze impano zabo akaba yanamugurira n'inzoga bari kuri coding. Benshi yagiye afasha mu buzima bugiye butandukanye. Kuko njye nakundaga kujya gutembera mu ma studio nkasanga kuko Junior yabaga afite ibiraka byinshi by'abakobwa b'aba diaspora, amakorali agiye atandukanye wenda bafite nayo mafaranga. Ugasanga muri studio yavuze ati kugira ngo umuhanzi aze kujya muri vibe zo kumera neza zo kugira ngo aze kwactinga fresh tuze gukora vibe tuze gukora indirimbo imeze neza akavuga ati umuhanzi ndanamutamo ndamukaraga na karound ariko ugasanga nka urumusani we junior military system yagukora indirimbo zigera mu ndirimbo 10-15 ugasanga ufite album ebyiri zigera muri 3 wakorewe ukaba wiciye muri etage yawe yo hejuru uragaramye muri piscine uri kumwe n'indaya na miliyoni ziri kurya amafaranga yawe uri gutagaguzwa amafaranga wa muntu ugukoreye ibyo bintu nta kintu iri kumufasha mwaretse mitima mibi mukiga umutima mwiza ugufashanya je bintu ndi kubivugira ibi bintu ndi kubivugira kuri Fearless ngana bivugira kuri Junior Military System kuko abo nibo bantu babiri bari muri showbiz nyarwanda bababaje kandi bacera bafite ibyo bakoze dutangira kubona abakobwa bimatatuye biyesheje agaciro Fearless nago yari yari matatuye nago bizi yari yise bodyguard azari gukubita hip hop mani tujye tureka ibintu byo kwigira abantu mani babatindi tureka ibintu byo kwigira abantu mani bani tureka ibyo ngibyo nyine muntu muri mwe gutara farinya rafiki rafiki cyo ga style nyine muntu utazi cyo ga style bro ese kankubaze muri kambaka yanyu wenda bamwe mu ba legend bakoze kambaka wenda bikabahira cyangwa se n'aba new school utekereza ko ufashe nkuri ya muntu mugakorana ikintu akajya genda akajya muri konsi aragakubita atabona umufunga ko ubuzima bukongera ukagaruka bro murebe kure mani murebe kure kubera ko nta muri umuntu wa musaza wera nimba baranamukunze nimba baranamukunze urumva nimba baranamukunze cyangwa baragize gute kuko mjewe mu makuru mfite avuga yuko kari akaboko kiwe kuko amara gukora accident hashize igihe kinini na ambulance iramugeraho urabyumva ambulance atinze kumugeraho avuga yuko afite ikibazo cyuko hashobora kuba yaragize ikibazo mu kuboko cya infection gishobora kuba cyaratumye kari akaboko bagacya ariko kamaro iterambere rimaze kubaho iterambere si rimaze kuza iterambere rimaze kuza akaboko se akaboko bagashyiraho oya ntago bagashyiraho akari artificial nyine bagashyiraho bagashyiraho n'amatije ntago bashyiraho kereka utanza ko kawe eh kereka utanza ko kawe none se turatundi njyamo nabashyiraho biriya biriya ni biboro ziri nuza ziri artificial niboro bagukorera kugira ngo bigaragare ko ari nk'urugingo ruhari urumva nunakomeza kwambara uberwe urumva ariko ntago nta kindi kintu kari akaboko kakora nta kindi kintu kakora iyo bagushyizeho kariya nta kindi kintu gakora gusa nyine ukomeza kugaragara nk'umuntu ufite za ngingo zose ariko sitiri nta kintu kaba kamaze kaba ari imfabusa ariko nabonye akora si ari igihe nabonye muri studio akoresha akaboko kamwe ese nyine we arega gukoresha kamwe ntagaruka abayanza abiri erega niyo studio niwo muhanzi yamuteza imbere rega yamuteza imbere akagenda agakora indirimbo abahanzi bakagenda bagakora nk'indirimbo bakayitira Junior urumva niho niyo indirimbo ikajya ibyara umufungo bakayirimba mu makonseri Junior nawe akabona n'uwo mufungo mana reka nkubwire kamaro njye wari ari abantu ze ba Mr. Flavor bagiye bakorana n'abapeti babona n'ubumuga bwo kutabona Mr. Flavor muri Nigeria ntabwo ubona ukuntu bagenda bafasha abapeti babahanze ugasanga nk'umwana aratrendinga urumva nk'ubu ngubu umwana yo Bosco urumva abana n'ubumuga bwo kutabona ariko ukabona buri munsi afitanye ibibazo na Murindahabi aho kugira ngo abantu babafate babunge ibibazo bikemuke niyo Bosco nawe akomeza agira ubuzima akomeza azamure talenti ye ahubwo ubusanga abantu ntibyacitse gusa ni ukuvuga ni ukugira gute cyaze imana abanyarwanda ukuntu turemye sha weya umva hari ikintu nongeye kubwira kamaro maze kugenda ngiye ku muhanda ngenda mbonaho birenze kandi bitandukanye kandi kamaro uzi ko no kwigunga bishobora gutuma udatekereza neza kamaro ubuze aka kanya uramutse uvuye nk'uko nguko tujya dura muri gang ukagenda ugakubita n'amezi atanu nta muniga wawuguhamagara n'umwe mwabanye muri survivor nta muntu n'umwe mwigeze mubanaho mu buzima buciriritse ujye kwinjirira ngakugereho bigera icyo gihe nawe ukiheba mani
ukavuga ati ba bantu bankundiraga uburyo nari meze ariko banaramutse banamweretse no mutima rukundo bakamyereka ko bakiri kumwe nawe nawe zakuraje zishobora kugaruka mani urega ni mani ni imbaraga z'urukundo mani zishobora no kurwanya izuburwayi kamaro mani ukaba wakatinga mu buryo bumeze neza mani ukaba wabaho mu buzima bwo kubaho nyine yabantu bagusanga ufite kugira murare uzarebe n'umuntu urwaye yabantu bamusura ari benshi ariska gukira hari giye avuga ati yabantu murare ragaruka n'urwaye naho waribwaga ntuhumve ariko mani iyo umuntu yagiye akigunga akabonana n'abantu baramutaye no uziko biriya biboro nibyo bitera depression erega karagahinda turi kuvuga twebwe junior we afite agahinda ke kubyinshiro 700 akuzi kubona mani waragi gukorera abantu ibintu bikabambutse umupaka mwe bakabona nationality za America abandi bakaburiza he urumva wamara kumugara umaze kubana no umuga ukabona abantu bose bagucitseho n'umuntu ushaka kumenya bro birababaza tu mani reka ikiganiro tunagihindira hano nta nushaka no kugusuza aka tugihindira hano ugabazi junior ministry system wabazi ibintu yakoze ababishaka tuzabashakira nimero tuyishyire ku icano hanyuma mujye mu mahamagara mu muremere hanyuma namwe bastari bo muri showbiz nyarwanda bamuzi baba ba new school ndetse n'aba legend ubishaka wumva ko ufite umutima ufasha wamusanga ukamukorera icyo bita ubuvugizi urumva cyangwa ukamusura ukamubwira ati bro pole sana man ukamubwira ati bro turacyakuri uruhande turacyari kumwe nawe ibintu nk'ibyo ngiye kugira ngo umuntu yigunge kuko erega mani nawe ejo byakubaho kamara uramunda sinoga sindangiza kino kiganiro nta mention inza abantu bagomba kugira uruhare kugira ngo junior military system yongere amere neza abantu ba mbere ngomba ku mentioninga aka kanya ndi bu mentioninga nda mentioninga Dream Boys ndabesha mentioninga itsinda rya Urban Boys nubwo ryacendereye mentioning Alex Muyobotse mentioning Mutese Tachi hamwe na manager Are mentioning umuntu witwa Muyombo Thomas Ekeze Tom Cruise nongereho umuntu witwa Riderman nongereho umuntu witwa Philipita nongereho umuntu witwa Crema Boss Crema Kina Music nibagirwe team ya Mike Karangwa na Claude Kabengera onanuze na ba mudenge na ba risudi urumva abo bantu ntubibagirwe abantu bose na Kenisi Kenisi nawe yaramukoreye Kenisi nawe junior yamukoreye album ya Kenisi se wayikoze junior military system yamukoreye boros adanje album ya Runiga niwe wayikoze na top 5 no na bossi Patrick nyiri top 5 ana abo bantu bose n'abafaranga wo mu Ruhengeri oya bose n'abakapo wongereho n'uyu nguyu kutongeraho nuze uyu nguyu wo muri country record wo muri country boss wa element nopuje nopuje nabo zikuneri inshuti na junior nabo zikari wa mukore ka karirimbo yigeze gukura murabi undatsiye kandi wabona abantu batari babizi ko boss wa element ari nopuje ari we waririmbyira ndirimbo mu murabe hundagi mani mumbabare kabisa uko mba mentioninze mumbabarire mani mumbabarire kabisa mumbabarire muri ba grand frere natwe ubushobozi bwacu ubuvugizi turi kugenda turushaho kubukora ariko turebe ukuntu junior military system ndetse na fearless twagerageza tukareba uburyo tubageraho mu bushobozi bwacu buke ndetse n'abapasiteri mukabasengera mukabarambikaho ibiganza dore umwaka urimo urarangira basi imana ibongere iminsi yo kubaho imana basi nabakozeho n'ikiganza kera bamere neza bagubwanirwe murakoze imana wa mugisha peace up ndabakunda cyane jya muri comment wandikemo indirimbo imwe yakunejeje junior military system yawe yarakoze niyo fearless yakoze peace up hola igenshi.